Kabiranya, oh, Kabiranya, yeah. Ni wowe rukeneye udakora ndetse n'amaraya. Ujya undorera ubu ngubu uri burakare kugeza ryari? Ese uratekereza? Ndatekereza ikiza ubwonko bwajyanywe nkora iki? Njye ko nakumva nagize amafaranga mba nayaguhaye, icyo ukeneye cyose nakiguhaye. Ubu uri kugira ngo unkore iki kindi? Ese utekereza ko nkeneye amafaranga gusa? Ubu bahamagara umbwira ati mpereza amafaranga 10,000, nkahita mbiguhereza. Mpereze amafaranga 5,000, nkahita mbiguhereza. Ikindi ukeneye ni igiki? Uragira ngo nkore iki koko? Ese amafaranga niyo naje nje gushaka? Guhamagara ku munsi wa mbere yego nibyo, uhamagara gatatu mu cyumweru cyangwa gatatu mu kwezi, wumva nkeneye amafaranga gusa? Wese ntabwo uba ukeneye. Ko sintekereza yuko njyewe wenda ushobora kunkenera nta kintu mfite byagira ikintu bikumarira. Njye niba mba ndi gushaka amafaranga, ndi beze mu kazi, ntabwo numva impamvu ushobora kubigira intambara. Uba uri bize mu kazi? Eh, cyane pe. Amafaranga. Ese ugira ngo nkore iki? None se uba utekereza ko ngewe ntakeneye kukureba? Ariko none ujya undorera, ni ukuri pe. Njye mugenzi wabo mbana nawe uzajya umbona uko ubishaka, ariko si ku buryo najya nicaye uri kundeba mu maso gusa. None se ubwo iherezo ryazaba irihe? Ese duhura kangahe? Gusa njye mba numva guhura nawe rwose atari ngombwa cyane. Mu gihe nakoresheje amafaranga ukeneye ugakemura ibibazo byawe, njyewe rwose guhura nawe tuzajya tubonana mu gihe twaba tubana. None se nkundana n'amafaranga? None uragira ngo nkore iki? Uri kwifuza iki ubundi? Ndi kwifuza iki? Mwese ndabashaka. Hanyuma se ninkomeza gushaka amafaranga nkabona amafaranga gusa, niyo azanyubakira? Nzagenda nsezerana n'amafaranga cyangwa nzakunda n'amafaranga? Abandi bakobwa bafite ikibazo cy'uko abantu bakundana batabaha amafaranga, ariko njye mba nihanganye nkihiringa nkaguha amafaranga. Ariko ujye unyumvira ibintu uba urimo uzana. Ariko urabizi, nubwo abandi baba bakeneye amafaranga, uzi ko babahereza amafaranga bataje kubareba, bapfa kohereza gutyo gusa? Se baraza bagahura bakaboherereza bari kumwe. Njye mba mbona utangiye kugorana pe, mba mbona atangiye kugorana. Njye mba nagerageje buryo ki mbasha kuguha buri kimwe cyose ukeneye, ariko ntabwo unyurwa. Ushobora kuba utanyurwa pe. Urabona ntanyurwa hasi. Ubundi bara ntabwo waba ufite undi mukobwa mukunda? Weke ibyo se ubikuye imva? Njye reka nkubwire, mukobwa, nta wundi mukobwa mfite nkundana nawe rwose, reka reka. Hoya, uko nguko ntabwo byaba, ntabwo byabura. Ese nimba uhera ku wa mbere unyoherereza amafaranga, uko nyakwatsi ukayampereza, nko mu mwanya mushaka, nimba nshaka amafaranga mba n'umuntu yampa. Gusa Ubwo nimba wayanyohereza ntuze, ubwo urumva ufite undi muntu ujya unyohereza umwanya. Nose utekereza yuko ubundi uwo muntu ubwo yaba ahari, niba mbasha kukohereza amafaranga, buri kimwe cyose ukeneye ukakibona, ubwo urumva uwo muntu aba amukunda ubundi? Nguye n'iki nimba wowe utayamuhaza atari ukunjijisha? Ntangiye kugorana rero wa mukobwa we. Nawe reba, kuba ngukunda ntabwo bivuze gushaka kunyoboza inkoni y'icyuma unkontorora. Njye niba nkundana nawe turakundana, ibyo bintu by'amatiku rwose bireka, kuko urukundo rwacu nta hantu rwazagera. Nawe se urukundo rwacu rwubakiye ku mafaranga? Nose ko ariyo unyaka, niyo unyaka, niyo ngo hitamo ari Hanyuma amafaranga. se wowe iyo nkuhamagaye nguze uraza? Mba ndi mu kazi. Eh, uri mu kazi. Okay. Nimba uba uri mu kazi, ubwo ntacyo, wowe ugumane n'akazi kawe, reka njye nawe dutandukane. Dutandukana tujya hehe? Ibyo bintu uri kumbwira ntabwo byumvikana. Mbese ntabwo wowe wibereye mu kazi kawe, uri kuvuga ko uhuze, urahuze nyine. Ubwo reka dutandukane, ugumane n'akazi kawe, nanjye Mbese utekereza ko ngewe ninzajya nzanirwana nawe tuzarya iki mu gihe twaba twarabanye? Twatera imbere Erega gute? sinkubwiye kwirirwana nanjye. Uje umunsi umwe cyangwa kangahe mu cyumweru, nanjye nkamenya ko uhari, nkabona ko uhari. Ngewe umunsi uba uri Wabiki. kunyakanyuma ndi gukorera amafaranga, mba ndi gushaka Uri gukorera amafaranga. amafaranga, aho ugenda ukorera amafaranga yawe, nanjye ndaca izanjye njye kureba unyitaho ukabimenya. Ariko chérie, waretse gupanika ibintu, ko ibintu byoroshye uri kubigira intambara kubera iki? Ariko ntabwo nabigize intambara, niwe wabigize intambara. Wowe uri kuvuga ko icya mbere ari amafaranga. Ni akazi nyine, ni akazi. Eh? Ukorera boss, kandi urabizi iyo umukozi apfuye ntabwo bivuze ko boss aba apfuye. Boss arara abonye undi mukozi. None ukaba ushaka kuvuga iki? Uri kugira ngo nkore iki? Nimba utakwemera ibyo nshaka, wemere ko tuzaduhura nawe amafaranga, yego nibyo ukayazana, ariko tukanahura. Saba? Ubwo nimba utabishaka, ubwo uragumana n'akazi kawe. Ugumane ibyawe, ugukundane n'akazi kawe. Ariko njye mba ndumva uri kubikaza cyane, kandi ntabwo ari ibintu bya Ubuze danger pe. Ndabikaza gute? Wowe uri kumva ndi kubikaza, ishyire mu mwanya wanjye noneho. Saza, ni byiza gushaka amafaranga, ndabizi ko uri kuyashaka kugira ngo Okay, ubwo noneho gaho ujya hano, njye mu dusimburane, njye mu mwanya wawe noneho maze ubyumve. None se kuvuga ngo ujye mu mwanya wanjye bivuze ko ngomba kuva aho ndi ugahagarara aho nari? Uvuze ngo nanjye nishyire mu mwanya wawe, dore nishyize mu mwanya wawe wari urimo. Ubwo niwo mwanya waruhunga. None nkora iki? Njye ntabwo rero njye gukunda nawe uhora unesha umutwe ibintu by'akavuyo, unyaka amafaranga nyaguha, ubundi ikindi ukeneye ni iki? Cyangwa ubundi kuki utanyurwa? Uremera ko dutandukana se? Ibintu byo gutandukana, njyewe indirimbo Genda sinshaka ukundane kubyumva. n'amafaranga yawe rero. Ariko ibyo uvuga ni ibyo wagira ureka intambara. Se muri aho? Mwiriwe. Se ko nuba muri gushwana, wasuhuje se? Nta kibazo, tumeze neza, nuko twaganiraga nk'abantu bakundana. Bakundana? Mm. Ntacyo muri nkubwire, muri nkubwire. Ubundi nkamubaza, ikibazo cyawe ni ikihe? Kihe se? Njye mfite ikihe kibazo? None se ntabwo uba ubona ko iyi gukeneye? Ariko ujya unyumvira rwose, nawe ibyo uri kumbwira, ibyo bintu by'indi uri Ibintu kubizana. ndi kukubwira ati se ubu ngubu ubona uyu mwana atagukeneye? Vaho nawe nyiramazu. Uve hasi ako. Ibintu ubona Njye ni ntabwo woroshye, njye ntabwo nitwa Nyiramazu, nitwa Kevin. Ako Kevin nyine birumvikana, ariko si ubwo ngubwo ngewe uri kumbwira iby'inda, ngewe mpuriye he n'iyo nda yawe? Ugize ute? Mpuriye he n'iyo nda yawe? None se warikinishaga cyangwa wowe uzi ko nta soni ugira? Uzi ko nta soni ugira? Ubundi ibintu uri kuvuga, uri gutekereza neza? Ariko ubona ko natekereza? Njye usanze ndi kumwe na chéri wanjye, uri kumbwira ko natekereza gute? Chéri wawe asa anyara essence, anyara gaze. Ariko Hari ubwo mbwira ngo chéri we nta soni ufite? Ntuse uri kugira ngo nkore iki? Wazaga iwanjye uje kumara iki? Njye reka nkubwire rero Kevin, nazaga iwawe njye wamaga ikiraka, uri kumva? Niba waramaga ikiraka cyo kuza kugira ibyo nkora iwawe, njyewe rero iby'inda ugomba kubyisimamira, nawe ugomba Ko nta kubinzana. soni ugira? None uragira Niba ngo nkore iki? naraguherezaga ikiraka se nkaba naratwintwite, bivuga ko utafashe umwana? Kevin, Ese njye bivuga ko utamuba hafi? Reka nkubwire, ibyo biri kumbwira njye ntabwo ndi kubyumva kugeza aka kanya. Niba utwite inda ari njye wayiguteye, njye sinshaka kubyumva, udatuma na chéri wanjye tunatandukana. Njye ndakwinginze, umbabarire. None se ubwo ubundi bwo reka nkubaze, ibimenyetso bigaragaza ko naguherezaga amafaranga cyangwa wari mu kiraka ni ibi? Kandi ujye Urabifite unyumvira, ujye ibimenyetso? unyumvira, ujye unyumvira. Buriya reka nkubwire njyewe Kevin, niba utanzi, mudugudu yaza, gitifu yaza, uw'umurenge yaza, ushatse kuzana ibintu by'umutwe, umenye ko iyi gukeneye. Ujye unyumvira. Ntunzamureho umutwe. Ariko ubundi reka nkubwire, ngiye kugeza akanya, niba ari usugar mummy wanjye, njye ibyo by'inda byari birimo. Waza kuje kumara iki? Iby'inda ntabwo byarimo, njye nagombaga kuza nkakora ibyo nkuru, ubundi nkagenda. Ibi ni izindi ngaruka None zose se ugomba wangegera kuzirengagiza. warongoraga umena hasi? Ariko njye ibyo uri kumbwira ni ibiki? Ntukajye untera stress. Njye reka nkubwise ukuri, nakubeshya, iby'inda njye ntabwo ugomba kubinzana mu gihe nabaga ndi mu kazi kanjye. Wabaga uri mu kazi kawe? Uranyumvira di. Uzi ko ubu guhera none ngiye kukwereka uwo ndi we? Uzi ko ngiye kukwereka uwo ndi we? Ariko uzi ko Ubundi mu guhera none uremera kujya ufasha? Ariko Uremera kujya ufasha? Ariko kugeza akanya Urabyemera ubundi cyangwa ntabwo ushaka ubyemera? nkora iki ubundi? Ukora Kugeza iki aka se? kanya njye niba ari amaye akazi nkagakora, urumva ushaka kumpa inshingano Uretse zindi. ko udatekereza, akazi naguhaye, gihamya ufite ko ubu naguhaye akazi ni iyi? Ariko Urayifite? ubu kunsenyera birakumarira iki koko? Kugusenyera reka nze ahubwo nkwereke, reka nze nigendere, ngiye kukwereka uwo ndi. Ariko se Ugiye gusobanukirwa uwo ndi. Ariko se ubu Uri kumva tuvugishe neza? Nta kibazo, ni uko ari akaraka nyine yashakaga kumpa. Ubu nyiramazu nyine ubundi aba afite uturaka twinshi tugiye Yewe, ntabwo nitwa Nyiramazu, nitwa Kevin. Kevin, ni akaraka yashakaga kumpa nyine, hari ahantu hari ibintu yashaka ko muterurira mu nzu nyine, ashaka kwimurira mu Ibiki? yindi nzu. Washakaga ko unterurira? Ndashaka ko umenya iyi nda ntwite, uri kubyumva neza? Ndashaka ko umenya iyi nda ntwite. Gusa ubwo koko mu by'ukuri Nta soni ubu ufite. kunsenyera biraza kukumarira iki? Gusenyera birakumara none se? Chéri. Ngewe kuntana inda birakumarira Oya. iki? Uretse gato. Ngewe kuntana inda birakumarira iki? Nyine chéri, ubundi Kevin Chéri. nyine ngo ngarwaye mu nda. Ndwaye mu nda. Ngashaka kujya Noneho iki ni kumufata. ikibyimba mfite, ni ikibyimba. Ako Kevin, waretse kubigira intambara ubu ngubu? Ibiki ngira intambara? Urumva ngewe ndi gukina hano? Chéri, ntubyiteho cyane. Oya, pardon. Ko nta soni ugira? Chéri, gusa ndacyari chéri wawe. Ese ntabwo twari turi kumwe turi Buriya rero araza akakubesha, dore Wari uri ndatwite kumbwira we. ngo Ifite amezi ayo 7, 8, uri kubyumva? Harabura ukwezi ngo mbyare. Witonde ahubwo, ntutume ibi bintu bikanika Aka niko cyane. kazi wari urimo? Uri kumva neza? Noneho yakubwiraga ko ari mu kazi. Chéri, please. Oya. Yazaga ati Aka niko kazi. Siko nta soni. Uhera ku munsi wa mbere uhuze, uwa kabiri, ukwezi kugashira, ukundi kukaza. Navuga ku mafaranga ukayohereza wihuta, ariko navuga kuza ugapfa. Ahubwo njye reka nkubwire, ibyanyu nta nubwo nkeneye kubyumva. Njye reka nigendere, ariko icyo nkubwiye, nuguma kuzana umutwe ubyimbye, mbisubiremo, nuguma kuzana umutwe ubyimbye nzawuhombana. Ariko Kevin, ukuri kw'Imana, reka Oya, nkubwire. buretse. Chérie, wambabariye Biriya ni ko ibiki? Wambabariye. Njye mubabariye? Yego. Ngeze warambabariye. Mbese chérie, nyine uriya mugore Oya. ari gushaka nese kuki ukunda Oya, kumva amabwire? chérie, Ariko ubundi kuki ushaka kumva? Namubwire. Uriya mugore araje avuze ibintu, aridondaga ibintu None se, ibintu uretse- ari kugira ngo adutandukanye. Ntabwo abonaga ko tumeranye neza. Mutandukanye, ajya kugufata mu mashinga se? Mwari muri mu kazi. Nako kari akazi, bwiza ukuri. Chérie, wibyitaho Oya, nta biriya. bya chérie gusa. Mbese Chérie, nguha ntibya amafaranga, singuha amafaranga? Amafaranga yawe uzazanya gusubiza, siko biri. Chérie, wambabariye ko Mu byo nashakaga ngukunda. ntabwo nashakaga amafaranga, nashakaga umuntu. Wambabariye ko ngukunda, si Oya, ubinkore. Ntabwo unkunda. Kuko nyiramazu Ubu se adutandukanye. Ntubinyeretse? Akazi kawe nakabonye, cyakora wakoze neza pe, wakoze neza. Ndabona akazi kawe karabyaye umusaruro. Chérie, waretse gupanika ibintu. Guhera uyu munsi njye nawe dutandukane. Oya chérie. Oya. Guhera uyu munsi njye nawe dutandukane, wibagirwe ko nigeze nkanabona telefone yanjye, uyisibe, wibagirwe mbese ukumana n'umuntu wawe nyine ugume mu kazi Ariko kawe. chérie, ushaka waretse. Oya, komeza akazi rwose. Ahubwo akazi keza, komeze neza. Gusa icyo nkubwira cyo, nomero zanjye uzisibe, ntugire wibuka ko nanahogagaho. Chérie, wambabariye. Oya, urakoze, ibyo unkoreye ndabibonye. Kabiranya, ni wowe dukeneye amakuru.